ariko se warapereje neza umenya ko afite undi mugore ako se kari ubwo ko guperereza kundi uvuga nokuye nje ubwanje nakunze kumubona taraye mu rugo ntaza aho yaraye navuganye n'icorekeye kuri telefone ibyo yambiye ako nje hari ikintu ntari kumva uramukobwa atanasha niwe utamukunda aracyakurikije gukaza ese numuhanga bingana iki kuryo wumva ko utamwitesha I was a shame. Ubaje zimwe no mugasozi wumva ngo nara mu cyumba cyawe harira mu cyumba cyanjye yagira ngo iki abantu bakuru nkatwe turaniye kwicara tukakemura ibibazo ariko tugasubira na muri rimwe ku mugore n'umugabo n'uso waje kuba umukozi hano rukiri gumanika ibyo mbanga mu kabati wazo byo ndese ko ndiyo bise ndiyo bise mu gutesha ase umugore uko aho kumva waje ugiye mu koko niko ubu ngo ujye kumeza biyaza ari mu cyumba wagarutse mu cyumba I'm going to go to the house. Kumenya umuntu uvuga ukuri nubeshye bigoranye cyane ntabwo nigeze menya ko afite undi mugore n'umwana gusa wa mugore we nawe wa mwana we aho muri nubwo ntahazi ndetse nkaba ntabazi mbabarire ntabwo nari nzi ko ari umugabo wubatse kandi nawe tanasha mbabarire nari naraketse ko wibambaza ku mugabo wanjye kuko nari nzi ko ari shyashya gusa nawe Richard si ukukubeshya ndagukumbuye we uburyo wamubiraga uburyo wansomaga mbese buri kimwe cyabaye hagati yanjye na ndagikumbuye pe gusa nanone ibi ngomba kubikora nkareka guhumishwa n'urukundo bitujya bese kujanga amasaha y'akazi bimeze bite
Rose, njye gusaba imbabazi. Je kuba narakuzanye ijwi rirenge kandi utari kwiriye. Ibrahim mu by'ukuri ntakubeshye. Arandistractinze kabisa, ntabwo ni natekerezaga ko umuntu nkawe inshuti yanjye magara ushobora gukora ibintu nka biriya. Ukanera umugongo bigeze hariya, waranengushye kabisa. Bose ni ukunyihanganira, ariko nanjye nambaje kureba neza nsanga koko Tanisha ashobora kuba atari umuntu mwiza. Abonye ashobora kuba wamugani ibyo wambwiraga ashobora kuba yanagusenyera ugasanga ubuze madamu wawe. Ikindi nawe wamwumva, Tanisha afite umuryango mu cyaro, ashobora kuba yarashakaga nk'amafaranga, gushaka amafaranga ashaka kugira ngo afashe umuryango we mu cyaro. Wenda se ni ku ruhande rwe, ariko nawe ushatse wamwumva, kubera ko nawe ushobora kuba ari ubukene bwawe buteraga. Ikingenzi ni uko wagarutse mu murongo, ukaba wabaye umuntu muzima ntacyo bitwaye. Byari byaranshanze nibaza uburyo madamu umugore wanjye twasezeranye kuzabana aragiye, inshuti yanjye nayo magara y'umufatanyabikorwa no mu kazi nayo iragiye hejuru y'umukobwa umwe nawe nkeneye. Mu by'ukuri nakubeshye, bimaze kunshanga neza, nicaragamo hano muri biro ariko mbwira ntacyo na kizima n'iki na kimwe nkoza. Ariko guhagaritse ngo ntabwo ntakibazo, ntabwo bizongera na gatoya kabisa. Kumera ko ukase ntabwo bizongera. Ok, noneho reka nguhe kuri uyu munsi. Navuganye na akawuntanti kugira ngo yishyure uriya mukobwa amafaranga ye yose, twahita umurimo yose uko yakabaye. Bashaka banamuhereze n'agahimbazamusyi agende, imerekeza, ubu imerekeza agende. Ubu ngubu igisigaye uzi kuza gucekinga amakuru ku akawuntanti neza, umenye niba uriya mukobwa yahawe amafaranga ye. Ndamubaza bose, ariko urabona dukeneye undi mukozi byihuse. Ndabyumva ko dukeneye undi mukozi, ariko ikindi kintu umaze kubona noneho ngira ngo tuzitonde no mu gushaka umukozi, kuko aha ni ngira ngo ibizamini dutegura cyangwa ibizamini dutanga ntabwo bihagije. Ngira ngo n'umuntu agiye kujya anakurikirana background y'umuntu amenya aho yaturutse, kuko uyu mukobwa yarangeze rwose ndahabonye. It's okay, ndaza kuza kubikurikirana, wowe genda ukora ibindi, nanjye ibindi ndaza kuza kubyitaho by'umukozi. Umukozi bose. Sawa. Sitana na jeho fode gwa. Tushanda cyo kana cyo. Ok. Akishimana ina ni umpesa ko saka mubazi. Urabona tuzabaho gute? Urabona akazi kanje kahagaze ngo tuzabaho gute? Shatana. Yangana mu misi ngiye gushaka ukuntu twabigenza kandi tuzabaho neza. Ako sa. Reka nkubwire, niwe wigize idage wangurira mu boyfriend wawe, kuko kubera tubayeho neza turi abakire nta kibazo dufite. Tano, nakubwiye ikintu kimwe cyo, ntabwo nzakunda umusore kubera amafaranga, sibyo? Icyo cyo ugomba kucyemera ukanacyakira. Ntabwo nzakurikira umusore w'abandi mukurikira amafaranga, ntabwo bishoboka. Seka nkubwire, komeza wigire idage, sibyo? Uri gushora turiya dufaranga bampembye, turacyo dushyira. Nidushyira uzashyira hasi agapira, nudashyira hasi agapira usanga n'ibyara. Nkubwije ukuri ko nakemera nkasura mu cyaro, aho kugira ngo nirirwe nshuko n'abasore ndebwe n'abahungu yo muri Kigali ngo ndi gushaka amafaranga, ntabwo bizakunda. Ahubwo mbwiye icyaro ndibuka, nicyo ushaka kumbwira ngo wabwiye Ibra? Sharamu nyine ni ikigwadi, mana yanjye shaka gusa nyine Ibra nyine karaganiriye. Hanyuma Ibrahima ninzanga ninzasana gusa ntiyarafasha. Noneho rero kure n'ikigoryi, nababwiye ko mfite famiye mu cyaro, ajya aho arabyemera. Rega ako tano, ubundi ubwo utekewe ubwo urumva ibyo bintu biba bisekeje biri guseka. Nkubwije ukuri ko ibintu uri gukoreshera mu bwoko ntabwo ari byiza, kandi iherezo ryabyiza ribona n'ibibi. Uhumva ibyo nari kuvuga bisesa, ariko wigize nta makemwa. Iyi ubundi Kigali ujye ubona uzayibamo gute? Wose urabona ahubwo ino si uzayishobora, ni umutima mubi ufitemo. Ahubwo ntabwo uzi umupango uraho mfite. Ndakwemye wimbwira imipango yawe, ntabwo nshaka kumva umupango yawe. Ubundi ntawe umaze iki? Nta nama, nta kintu. Tubireke dutahe tugere mu rugo. Wigize nta makemwa. I Kigali ntuzayishobora wowe, ntuzayibamo. Ntushaka kugana icyaro, ubundi birangira.
Wait. Kandi yo kubaza iby'undi mugore n'umwana ufite. Uwo mutima no gucira urubanza ukakwemeza ko ibyo uri gukora atari byo uzatura ubinyibwirire. Kandi nzakubabarira pe, gusa mu gihe utarabimbwira sinzongera kukwizera. Gusa nanone ndagukunda.